Leta Zunze Ubumwe za Amerika nicyo gihugu cya mbere ku isi kigira imodoka nyinshi zitwara ndetse zikanarinda na perezida. Izi ngizi ziri hagati ya 45 na 50. Izi nta kandi kamaro zifite usibye kugumisha perezida nabe ari bazima. Umutima w'izi modoka haba harimo imodoka itwara perezida ubwe izwi nka The Beast. Iremye bidasanzwe n'itwara perezida yitwa Limo, ni mu bwoko bwa Cadillac One, igura arenga miliyoni 1.5 y'amadolari y'Amerika. Ikaba ipima toni 9 z'uburemere. Iyi ni imodoka idasanzwe, irarinda, ifite umuvuduko ndetse kandi ifite ubuhanga bw'ikoranabuhanga budasanzwe, harimo nuko ifite inzugi 8 zikomeye cyane zikozwe mu butare bwa magnum, bituma igira antibari ikomeye cyane ku buryo iki idashobora kumenwa n'amasasu cyangwa se bombi izo arizo zose. Imyuka idasanzwe ikoranye irinda ibitero bya rocket launcher, night optics ndetse na tear gas zitandukanye. Ibi byose kandi biba bikorewe perezida ndetse n'ubwoko bw'amaraso ye ku buryo iki bidashobora kumuhungabanya. Bigakoreshwa igihe cyose perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari mu rugendo. Impande z'inyuma ya Beast hariho izindi modoka ebyiri za limousine zisa. Izi ngizi ni zigenda inyuma ya The Beast kugira ngo abantu bose hatagira umuntu n'umwe ubasha kubona perezida ndetse hakagira n'ubasha kuba yagira icyo amutwara. Iyindi modoka irangaye ntabwo isanzwe kuko nishobora gutuma nta muntu n'umwe ushobora kwataka cyangwa se kuba ari ahantu hashobora gutuma yataka imodoka ya perezida, izwi nka United States Secret Service Countermeasures Suburban. Izi ngizi hejuru zigiraho antenne ebyiri za radio frequencies zishobora kuboroka igitero icyo ari cyo cyose kiza kigana kuri Beast. Iyi ngiyi ikozwe mu buryo yagize igitero kiza kigana kuri izi modoka itasohoka ibyotsi byinshi cyane kugira ngo babashe kubona uko biruganiza ndetse bashake uko bacikisha perezida wabo. Ibi niko bipanze. Nyuma y'izo hakurikiraho SUVs 3. Izi ngizi haba harimo ebyiri ziri ku ruhande rw'ibumoso ndetse n'indi ikaba ku ruhande rw'iburyo. Iyi buryo bayita cat car ndetse ebyiri z'ibumoso bakazita half back. Akamaro ka halfback ni ukurinda perezida igihe cyose haje igitero, ndetse akamaro k'iyi cat car ni ukubasha kwataka mu gihe cyose habashe kuba igitero kibataka. Hari kandi indi modoka y'ingenzi izwi nka control car. Control car iyi ibirimo abarinzi ba perezida ndetse n'itsinda rinini ry'abaganga ribasha kumwitaho igihe cyose yabagize ikibazo bari mu rugendo. N'izo modoka kandi haba harimo n'izindi zizwi nka pilot car, route car, lead car ndetse n'izindi zitandukanye, utibagiwe n'itsinda ry'amamoto agenda impande ya perezida. Aya niyo agenda mbere ahagarika ibinyabiziga byose biri mu muhanda kugira ngo ateguze ko perezida agiye gucaho mu gihe gitunguranye. Ku rugero rukomeye rw'izi modoka reka tugaruke mu mwaka w'1996 aho perezida Bill Clinton yari mu gihugu cya Philippines muri Marina yagomba gusura perezida waho. Ubwo yari mu rugendo ageze ku kiraro yaje kwakira ubutumwa buvuga ngo bride marriage. Ibi bisobanuye ko hari igitero cyagomba kuza kimwatatse. Ubwo yari mu rugendo yaje kubona ubutumwa bwanditse ngo bride assassination, bisobanuye ko iyi bride marriage yari isobanuye bride assassination. Ibi byavugaga ko witwa Osama bin Laden yari yateguye igitero nk'uko raporo yabitangaje, bakaba bari bateze igisasu munsi y'ikiraro perezida Bill Clinton yagomba gucaho. Roadrunner niyo modoka ifatanijwe n'iyo bita hazardous aumenta nizo kumufasha kugira ngo abashe kumenya ko hari igitero cyateganijwe mu nzira, aho haje kuvuga ubuhuha mu modoka zose za perezida. Abantu bose bahise bamenya ko hari ikintu kitari kugenda neza. Imodoka zitwara perezida ntabwo ari imodoka gusa, bishingiye ku buhanga butangaje bikoreshwa, abagomba kwifashishwa n'indege zigendera mu kirere, abagomba kwifashishwa kandi Boeing 1 ndetse na Air Force 1. Izi zose ni indege zigenda mu kirere zibungabunga umutekano wa perezida. Gusa
Ibi birahenze cyane dore ko mu isaha imwe yonyine gusa bamaze gukoresha amafaranga arenga miliyoni 150 z'amadolari. Ni ku rugendo rw'isaha imwe yonyine gusa.